video z'urukoza Sony cyangwa se video zigaragaza ubugambure bw'ibyamamare zikomeje kujya hanze nyuma iyo mwabonye hatahiwe uwitwa Kate Sacha Kate iyi video nayo iri kuvugisha abantu kuri iyi mihanda wayishyize tukareba ewa ya itizima ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka Sacha Kate ni muntu ki ku bantu batamuzi Sacha ajya ndimba yitwa guti ndimba yakuranye n'umurapi ndimba atanye ndimba na Dani nanone yitwa Sacha Kate yakundanye na Nizo Kaboss yavuzwe mu rukundo cyane na Nizo Kaboss Sacha Kate kandi yari umuhanzi yaza kubivamo toxic man yanabaye ubwo umugore we urabyibuka ko banavuze ko banafitanye abana bakaza gusanga nabyo mu minsi yashize ngo bitameze neza yahuye n'umuherwe witwa Dove The story. Sacha Kate yakoze indirimbo zitandukanye harimo indirimbo yakoranye na Bulldog n'indirimbo yitwa Kudeta. Sacha Kate kandi yakoze indirimbo yitwa Wowe gusa. Yakoze indirimbo yitwa Nsobanurira. Andi ndirimbo yakoranye na Dani nanone niyo ndimo ndashaka reka nze nyigushakire igikwiye igikwiye kuri nje mu ndirimbo zamenyekanye cyane nawe umeze nkawe agasaro Sandrine ira video ngo yavuye ira video se naba nkubeshya bro nagiye kubona mbona ibintu bya bire ewa ni video ya Sacha Kate ari kuryana n'umukobwa mugenzi we akobwa baryana gute se ewa na no ni kwa kundi uzufata ubugari ukoza musoso umira bunguri nizo bari barimo uyu mwana w'umukobwa byatumye imbuga nkoranyambaga ze ewana zose ahita zifunga yahita zifatira ze yahise azigira prive nyuma ya video ya musore haje y'umukobwa ewana uyu mwana yavuzwe mu rukundo cyane nako ntabwo ari ukuvugwa mu rukundo rwabayeho rega rwabayeho nanga byari ibihuha kwari ukuri nayongeye ko minsi yashize nyine yahuye n'umuherwe akari umwe bakobwa bamuhaye mu Rwanda mu bijyanye n'ubuhanzi ndetse no kugaragara mu mashusho y'indirimbo hanyuma yaje gusa naho abivamo yerekeza mu bijyanye n'ubucuruzi hanyuma akaba yatangiye urugendo rwo kubaka izina ryo mu bijyanye n'ubucuruzi uyu nguyu yibanda ku bijyanye n'imyambaro ibibavu bya izina parfum ujya mubona n'ibindi bijyanye n'ibirungo by'ubwiza hanyuma mu minsi yashize agaragaye yishimiye kugira ku rwego rwo guhura n'uwitwa Roja Dove akaba uyu nguyu akaba ari umuherwe ufite inzu ikomeye mu gutunganya ibijyanye n'imibavu y'ingiza parufe ndetse agaragaye bari kumwe yasuye urwo ruganda cyangwa se iyi nzu itunganya ibijyanye n'imibavu bajya mubona yanditseho Dove rubakore nyine arimo aragenda azamura urwego yagiye mu ruganda za business nyuma yo kujya muri business rero niyo nkuru yaheruka ubundi none bari bazi ko agiye kuzana iduka i Kigali hasohotse video y'amashusho ari gukora imibonano mpuzabitsina n'umukobwa mugenzi we amashusho mutanze i Kigali hari iby'amashusho batubwire bayatwereke pe nanjye ndi kubyumva imihanda rwose ngari kumwe n'umukobwa mugenzi we umukobwa mugenzi we bari kumwe ninde ndazina ndamuzima ayibeshi nakubwira nuko mu kwezi kwa kane yari yagaragaye yari kumwe na Janine Nowak ariko Sacha ntiyagiye no muri Samoya ntarimo Samoya niwe urimo yego oya ntabwo ariwe arimo Shadi oya Shadi ari muri ndebere neza niba muri Samoya Shadimana ari muri Akinyuma mani mu minsi yashize kandi Sacha Kate yari yashyize hanze brand y'imyenda ari yise Sacha Kate ewa ndabyibuka muri za 2021 kabisa iyi brand ari kuyipromotinga ku rwego rwo hejuru cyane ubona ko binateguye neza ari kumwe na manager we witwa Odile Jiri bari kuvuga ko kabisa izo brand zitwa Sacha Kate zigomba kugera ku isoko cyane ko zagaragaga mu mafoto yabo ku mbuga nkoranyambaga aribo baziyambariye gusa
badutse muri natwe twambare birangiye rero badutayemo nyine akandi ka nude meruka kumubona ari kumwe na Tanasha Donna ubwo iruka Kigali mu gitaramo meruka birora yuko kwakorera bari kumwe n'umuntu wamuherekeje mbona meze neza rwose nakibazo ariko ibyamashuri byafatiwe numvaze byabaye ryari ndakubwiza ukuri imihanda yanyereye imihanda iberamo byinshi nasenu we imihanda yanyereye pe video z'urukoza Sony cyangwa se video zigaragaza ubugambure bw'ibyamamare zikomeje kujya hanze nyuma iyo mwabonye hatahiwe uwitwa Kate Sacha Kate iyi video yeah. Nayo iri kuvugisha abantu kuri iyi mihanda wayishyize tukareba ewa dari yahitizima ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka Sacha Kate ni muntu ki ku bantu batamuzi Sacha ajya ndimba yitwa gute ndimba yakuranye n'umurapeni n'umurapeni ndimba atanye ndimba na Dani nanone yitwa Sacha Kate yakundanye na Nizo Kaboss yavuzwe mu rukundo cyane na Nizo Kaboss Sacha Kate kandi yari umuhanzi yakundanye na Toxic Man yakundanye n'umugore yanabaye ubwo umugore we urabyibuka ko banavuze ko banafitanye abana bakaza gusanga nabyo mu minsi yashize ngo bitameze neza yahuye n'umuherwe witwa Dove The story. Sacha Kate yakoze indirimbo zitandukanye harimo indirimbo yakoranye na Bulldog n'indirimbo yitwa Coup d'etat. Sacha Kate kandi yakoze indirimbo yitwa Wowe gusa. Yakoze indirimbo yitwa Nsobanurira. Hari indi ndirimbo yakoranye na Dani nanone niyo ndimo ndashaka reka nze nyigushakire igikwiye igikwiye kuri njye mu by'ukuri tuyamurinyekanye cyane nawe umeze nkawe agasaro Sandrine ira video ngo yavuye ira video ze naba nkubeshye bro nagiye kubona mbona ibintu bya bire ewa ni video ya Sacha Kate ari kuryana n'umukobwa mugenzi we akobwa waryana gute se ewa na no ni kwa kundi uzufata ubugari ukoza musoso umira bunguri nizo bari barimo uyu mwana w'umukobwa byatumye imbuga nkoranyambaga ze ewana zose ahita zifunga yahita zifatira ze yahise azigira prive nyuma ya video ya musore haje y'umukobwa ewana umwana yavuzwe mu rukundo cyane nako ntabwo ari ukuvugwa mu rukundo rwabayeho rega rwabayeho nanga byari ibihuha kwari ukuri nayongeye ko minsi yashize nyine yahuye n'umuherwe akari umwe wakobwa mu Rwanda mu bijyanye n'ubuhanzi ndetse no kugaragara amashusho y'indirimbo hanyuma yaje gusa naho abivamo yerekeza mu bijyanye n'ubucuruzi hanyuma akaba yatangira urugendo rwo kubaka izina ryo bijyanye n'ubucuruzi uyu nguyu yibanda ku bijyanye n'imyambaro ibibavu bya izina parfum ujya mubona n'ibindi bijyanye n'ibirungo by'ubwiza hanyuma mu minsi yashize agaragaye yishimiye kugira ku bwego guhura n'uwitwa Roger Dove akaba uyu nguyu akaba umuherwe ufite inzu zikomeye mu gutunganya ibijyanye n'ibibavu ingiza parufe ndetse agaragaye bari kumwe yasuye urwo ruganda cyangwa se iyi nzu itunganya ibyo nyine n'imibavu ibyo mubona yanditseho Dove ruba ko nyine arimo aragenda azamura urwego yagiye mu ruganda za business nyuma yo kujya muri business rero niyo nkuru yaheruka ku bundi none bari bazi ko agiye kuzana iduka i Kigali amashusho video y'amashusho ari gukora imibonano mpuzabitsina n'umukobwa mugenzi we amashusho mutanze i Kigali hari ibyo amashusho batubwire bayatwereke pe nanjye ndi kubyumva imihanda rwose ngari kumwe n'umukobwa mugenzi we umukobwa mugenzi we bari kumwe ninde ndazina ndamuzima ayibeshi nakubwira nuko mu kwezi kwa kane yari yagaragaye yari kumwe na Janine Nowak ariko Sacha ntiyagiye no muri Samoya ntarimo Samoya niwe urimo yego oya ntabwo ariwe harimo Shadi oya Shadi ari muri Shadimana ni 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 muri
Mu minsi yashize kandi Sacha Kate yari yashize hanze brand y'imyenda ari ise Sacha Kate. Ewa ndabyibuka muri za 2021 kabisa brand ari kwipromotinga ku rwego rwo hejuru. Eh cyane. Ubona ko biteguye neza. Ari kumwe na manager we witwa Odir. Diri bari kuvuga ko kabisa izo brand zitwa Sacha Kate zigomba kugera ku isoko cyane ko zagaragaga mu mafoto yabo ku mbuga nkoranyambaga aribo baziyambariye gusa. Badutse mu natwe twambare. Birangiye rero badutayemo nyine akandi ka nude. Meruka kumubona ari kumwe na Tanasha Donna ubwo aheruka i Kigali mu gitaramo aheruka birarayo kwakorera. Bari kumwe n'umuntu wamuherekeje. Bona meze neza rwose nta kibazo. Ake byamashuri yafata ibintu umvaze byabaye ryari. Ndakubwiza ukuri imihanda yanyereye. Imihanda yiramo byinshi. No se no we. Imihanda yanyereye pe.